Umusore uruta abahandi n'uhorana amarere. N'uwumva urugamba agasumba rusanga mwarurwane, ahashya abanza agasesa igitero u Rwanda rugahanze. Amashyi. Umusore uruta abandi n'uhorana amarere. N'uwumva urugamba agasumba rusanga rwarurwane, ahashya abanza agasesa igitero u Rwanda rugahanze. Aho. Ngaba abasore b'igikundiro, agatsinda bakoze urugero rumwe, wagira ngo ni impanga, basa na ba nyina bakabyarwa na ba se. Mu bakomere amashyi, barasobanutse. Mbasabe muzamure ibiganza muramutse umuryango, ababyeyi bateraniye ahangaha, muzamure ibiganza muturamutse n'ukuri kw'Imana bamashuri. Ubundi ni aba basore twashakaga mu muryango iwacu, ariko uw'umwihariko ni umwe. Umusore dushaka iwacu ni wa wundi ufite ipfupfu rirenze iri ryanjye, bisobanuye ngo azakira. Reka nsabe Paraside atere intambwe yigira imbere, abandi muhamye ibirindira aho ngaho. Mama shenge, amashyi n'impundu, ibyivugo n'amahamba. Nguyu wa musore twifuje iwacu mu muryango, uteye uko Imana yamuremye. Ureke ba bandi birirwa baterura ibyuma ngo bararya ibyuma, we yanze gutunengwa aterura ibyuma, ahubwo nguko uko Imana yamuremye. Mukomera amashyi. Reka ngusabe utere intambwe wegere umubyeyi, umusuhuze, we akuramutse. Umusore usobanutse ni ukuri kw'Imana, wituza bigari bingana ibigarama, akaba rwanguza nkwaya rwa nkubita, umusore w'igikundi. Muhongera amashyi. Amashyi.